Reyo turishimye cyane imikino inatunganya reyo turishimye birira dushimije cyane Etwaro Dereste wabonye mwayirushije Etwaro Dereste twayirushije hagati mu kibuga twayirushije ibintu byose dufite abakinnyi beza ahubwo umutoza yari yaratwiciye ikipe neza pe Je ndumva rico ndumva ibyo byanje Hanyuma musaza we game match wayibonye te game match ko nayibonye Murakoze cyane ko mijambo nge ne twarutabura kinyi ari yasi mahembe igare biturusu mu Rugara Sport Nuvuga ngo ngewe naje kuri match naniteze ko n'umuntu tubitse n'ibitego bitatu kimwe n'abantu baje banuma banumye ngo dushaka ibitego bitatu ngo nutabitsinda ngo nugaruke muri karitsi ariko ngewe narindi nyuma atame hari nyuma mubwira ngo mipira yategashaka nabwira ngo itonde chupa itonde itonde turi mipira neza With no pressure, na kibazo with ugira pressure. Nanize ko barabone ku bitego bitatu ariko tubonye bibiri kimwe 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 bagitsinze kuregera rwa defense bacu musaza wabyacyurutse kuba noneho mutsinze nyuma y'imitsi myinshi murakoze cyane ne twavesa mu rugunga turatsinze ni byiza ariko turacyafite ikibazo y'umutoza ariko ari ni komite wa bari bakoranaga Ako ni byiza cyane kuba atsinze ubu turi giye musanze bugahuna ni musanze ku cyumweru musanze urahava iyo we champion Yoka kuba bara champion byatwe naho twari turi nubwo bitaduhiriye mu matsi muri mu mikino ya CAF competition Uno mutoza mubire yego niye ariko none uyu mutoza niyo kwa ribe no kwa ameza atatu na talenza ameza atatu ako navi musanze tugakurikizaho gorogota no guhura na APR iyo mikino yose no amezi atatu azaba atarageramo nahetse n'amasezerano azamwe we nazabe akora yiga ako amasezerano azamwe umutoza yabikwiye turatsinze kandi nawaziga gusimbuza igihe gikwiye okay murakoze cyane nitwa Ferdinand Mureyo ndi sosiyara abashyushya rugamba ba Rayon Sports mu byukuri reka mbanza nshimire abashyushya rugamba n'abafana muri rusange imyitwarire turi batugaragaza muri iyi minsi dufite icyo bita imiyoborere myiza haba mu bahuriga ndetse n'abafana basanzwe ariko nagira ngo ntange ubutumwa ubuyobozi bwacu twishimira budushimaho tubabara bakamenya ikibyimba bakakimena badushakira umutoza mukuru turashaka kiyongozo wa ekipe ibisigaye byose igikona ntibikomaganga mu gatunza ngo barashyira marindwi hasigaye mahangahe abiri turahura kuri 29 ndabaresha hejuru mifika ishati ku cyumweru ndararikira abantu bose duhurire imusanze kwa Trump uriya wigira Trump ndamuhindura inyanya ndamuhekenya ndamukisha muri passwari ndamusya urakoze cyane jewe ndo ndi gikundiro nkaba hari cyo shaka kwisabira ubuyobozi bwa Rayon Sports ubuyobozi buje mwa abakinnyi bubaganirize aya makarita bari kuyesha hato na hato ni hajye mu imbaraga z'ubuyobozi buganire babaye menshi cyane amakarita arimo arihesha abakinnyi bari kuyesha amakarita ubuyobozi bwacu ni bubegere bubaganirize ikira kibazo cyave kabisa birabangana hanyuma imusanze urabona muri bo umusanze turava nacyo nanjye shwanyaguza rero njye nagira ngo nkubwire Musanzeho ni ibisanzwe nzi uko musanze n'ubundi naga igipfuraho ariko icyo nkubwiye cyo nuko abakinnyi bacu babategure mu mutwe batuzanira umutoza ushoboye hari abatoza benshi babashije batuzanira umutoza ushoboye noneho ikipe yacu yongera ijye ku murongo ibi kipe itsinda ibi kipe y'ibikombe twe turiruka inyuma y'igikombe ntago twe duharanira imyanya turashaka igikombe batuzanira umutoza utwara igikombe Ubundi none ikipe yacu yongera isubire kuri gahunda tuzi ko dufite abakinnyi bashoboye ariko niba bashakira kiyongozi babashakira umuyobozi ugomba kubayobora tukabona mu kibuga badukinira umupira dushaka nk'abafana